Bachiru Mugani Muganika Wega Manyamabanga Mumabondo et Meravan. Je ne sais pas comment je peux appeler ça, mais d'après moi, c'est de l'eau. C'est comme de l'eau de la rivière. Reka mugira badamu bose ko iyo nyanja imana yayituremanye twese ati kuko ni wo munezero ni wo mutuzo imana yaremeye abagabo bacu reka mucejeke aruza ke kito isi hano Mano mugaba kagira rutaro nawe deni umukazi yayenzura umushija yabura yaguma nayo korati ati gagaruka yanyara arara karuka mise nka kaputo urundo kaputo uramwumve muhamya mirera umugabo ukatsimirishyo imigomo ikirangira mu mihora ya matako faut que l'ouvrage vibre quoi